ikipe ya Rayon Sports irimo irabotsa cyane anini bitewe nuko barabasha kuba efficace mu kunyura ku mpande ari nayo point for ikipe ya Rayon Sports. Igitego cya mbere cya Rayon Sports gitsinzwe na Sapongo Michael umutwe neza cyane yari wenyine pasi yaraherejwe icyakoze guteza umutwe we umupira ujya mu nshundura ku ruhande rw'ibumoso rwa Ndoli Jean Claude ahangaha akaba ahagurukije abafana be nk'uko byifashe kuri stade ya Kigali. Atsinze igitego cye cya cumi aritonze cyane kandi ni ibintu byagaragaraga ko Rayon Sports ishobora kubona igitego kuko yokeje igitutu muri minota ibasha kubona igitego yari free header arahagaze wenyine hariya. Ni ibintu byagaragara cyane reba umupira hariya watewe na Gilbert reba buryo Ntore arahagaze nta kibazo yari afite nta urje yabayeho. Nini umusore Jabel utanze assist ye yakane by the way iriya ni assist yakane Jabel amaze gutanga. Ntore reba buryo arahagaze Sapongo yarahagaze wenyine ntako nta kuntu kira gitego kitari kujyamo. Celebration ye gitego cye kibaye icyacumi atsinze muri championnat mugamaze no gutanga assist eshatu muri Azam Rwanda Premier League. Aha rero equation irakomeye ku mwanya w'ikipe ya gura decoder ya Azam TV ku mafaranga ibihumbi 50 yonyine tukongera ifatabuguzi ry'amezi abiri kuri buki ya Azam Play. Ushobora kandi kugura abonnement ukoresheje MTN Mobile Money, Airtel Money na Tigo Cash ndetse no kubaduhagarariye mu gihugu hose. Azam TV imyidagaduro kuri bose.